Reka ngusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza cyane. Ubudahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi, aho rero hose waba uri hano mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uri hanze igihugu cy'u Rwanda. Reka nkomeze nkwifurize kugira ibihe byiza cyane, ndetse reka mbureho no kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none. Nshuti mukundwa, rero nyemera turebere hamwe izi breaking news natwe n'amakuru arimo aratugeraho muri kano kanya. Ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye mu karere ka Nyarugenge. Umugore yaje kwizingirwaho n'ikiyoka kinini cyane, aho benshi byabakuye imitima, benshi bakwira imishwaro barirukanka, ariko abari bafite imitima ikomeye barahagarara bareba uburyo icyo kiyoka kizingiye kuri uwo umugore, dore ko cyamufashe kikamwizingiraho agasigaramo hagati y'icyo kiyoka. Ibi rero bikaba byakuye abantu benshi uwo mutima, gusa abafite imitima yoroshye bakaba bakwiye imishwaro bakirukanka bakimara kubona ikintu kiyoka cyatatse uyu mudamu kimwizingazingiyeho, ndetse abafite imitima ikomeye bakaba bahagaze bakareba buryo ki icyo kiyoka kirimo kiramwizingiraho, gusa nabo bakaba bagize ubwoba bwo kujya kumutabara ngo babe bamukuraho icyo kiyoka. Nk'uko namwe mubibona kuri screen zanyu, ni kiyoka giteye ubwoba, aho benshi rero bakwiye imishwaro bakirukanka bakagira ubwoba, ndetse n'abari basigaye aho ngaho bakaba batinye kwegera uyu mugore ngo babe bamukuraho ikintu kiyoka, kuko batinye ngo gishobora kuba cyabarya. Iyi rero ikaba ari inkuru ikomeje kugenda isirikira ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye, by'uyu mudamu rero waje kwizingirwaho n'ikiyoka hano muri kano karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho mu makuru, haba mu binyamakuru bikaba byakomeje kugenda rero byandikwa n'ibinyamakuru bigiye bitandukanye, ndetse no ku mbuga nkoranyambaga bikaba bikomeje kugenda bigarukwaho cyane. Muri wowe rero ushobora kuba uhise wibaza ibibazo byinshi, ukaba wibajura ati se kino kiyoka cyaturutse kugira ngo kize gifate uyu mudamu kimwizingireho muri buno buryo? Wibajije ibibazo byinshi, nanone ushobora kuba wibajije ati se nyuma yuko kino kiyoka kizingira kuri uyu mudamu haba haje gukurikira iki? Ese baba bakishe cyangwa cyaba cyabacitse akikagenda? Byose rero uri buze kuba wabisobanukirwa muri iyi nkuru ya none, ndetse icyo tugusaba ni kudutega amatwi ubundi ukagera ku musozo w'iyi nkuru ukaza gusobanukirwa neza iby'aya makuru akomeje kugenda agarukwaho hano muri kano karere ka Nyarugenge. Nk'uko twabasezeranije kutazabatenguha, tukajya tubagerezaho amakuru kugendetse amakuru ari update, niyo mpamvu tuje kugira ngo tubagezeho iyi nkuru y'uyu mudamu waje kwizingirwaho n'inzoka hano mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge. Nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho, bikaba byateye abantu benshi ubwoba, ndetse benshi bikaba byakomeje kugenda binabatera urujijo. Turagusaba rero kudutega amatwi ukagera ku musozo w'iyi nkuru ubundi uri buze kuba wasobanukirwa neza imvo n'imvano y'inzoka yaje kwizingira kuri uyu mudamu, dore ko n'amakuru twabashije kuba twamenya nuko ngo uyu mudamu ashobora kuba hari umuntu yahemukiye akaba ari we waje kuba rero yamuteza iyi nzoka. Ariko byose tukaza kuba turi buze kubiramburira hamwe muri iyi nkuru ya none kugira ngo ubashe guhuza gusobanukirwa. Icyo tugusaba, turagusaba umwanya wawe muto cyane kugira ngo udutege amatwi kugera ku musozo w'iyi nkuru ubundi uze kuza gusobanukirwa. Mbere yuko tugaruka kuri iyi nkuru ku buryo burambuye, reka tukwisabire gukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone, ubundi ntiwibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo amakuru yacu ujye uyabona gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byoroshye cyane, rero reba munsi ya video yawe urabona hano ndetse sabone cyangwa se subscribe, ubundi uhakare ntiwibagirwe no gukanda ku nzogera, tujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibona uri mu ba mbere, amakuru yacu ujye uyakurikirana gatanu kuri gatanu. Uko tuzajya dushyiraho amakuru yose ujye udukurikirana gatanu kuri gatanu. Kurashia cyangwa se partage aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe gukora like, ujye hasi no muri comment usige igitekerezo cya kuko nacyo ni ingenzi cyane, ibyiza ubishime ndetse n'ibibi nabyo ubinenge kugira tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru acukumburanwe ubushishozi, amakuru uyizewe cyane. Mwaikas. Nkuko
twari tubikomojeho ni inkuru yakomeje kugenda igarukwaho haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ni ikiyoka kinini cyaje kizingira ku mudamu hano mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge, nk'uko amakuru yakomeje kugenda abigarukwaho, bikaba byateye abantu benshi ubwoba ndetse bikaba byanabateye gukuka imitima. Ni ibintu rero byakomeje kugenda abigarukwaho cyane, natwe tukaba twari tuje kugira tugerezeho izi update z'iyi nkuru kugira ngo iyi nkuru ntigucike. Rero dutega amatwi ugere ku musozo w'iyi nkuru ubundeze gusobanukirwa neza icyateye iyi nzoka kuza kwizingira kuri uyu mudamu. Aya makuru rero nk'uko twaje kuba twabimenya ngo uyu mudamu ngo hari umuntu yahemukiye, akaba ari we rero ngo waje kuba yamuteza iyi nzoka, akaba ari amwe rero mu makuru twahawe n'abantu ba hafi abuyu mudamu. Nk'uko amakuru yakomeje rero kugenda abigarukwa ngo uyu mudamu yariye amafaranga y'umuntu, nk'uko ngo wagenda ukabwira umuntu akakuguriza amafaranga, yamara kuyamukuguriza rero bikarangira uyamwakije cyangwa se bikarangira utayamwishyuye bitewe n'uko yaguhaye akwizeye atarigeze akwandikije cyangwa se ngo mube mwagirana inyandiko igaragaza ko yakugurije amafaranga. Uyu mudamu rero nawe ngo bakaba baramugurije amafaranga bayamuguriza bamwizeye, mbese amafaranga yari yaragurijwe n'inshuti ye yamuguriza imwizeye ntibirwa bakorana inyandiko. Nyuma rero ngo uyu mudamu nibwo yaje kumuhemukira ku buryo bukomeye cyane, amuhemukira mu buryo abo bicyane, dore ko ngo yanamwihakanye amubwira ko nta mafaranga yigeze amuguriza. Uyu mudamu rero nk'uko twakomeje kugenda tubikurikiranira hafi ngo mukurangiza gufata uyu muntu wamugurije amafaranga akamukurizaho ko nta mafaranga yigeze amuha, uyu muntu rero nawe ngo byaramubabaje ku buryo bukomeye cyane, dore ko ngo yari amafaranga menshi cyane, amafaranga agera kuri miliyoni 9, birumvikana ko ari amafaranga menshi, dore ko ngo aba bombi bakoraga ubucuruzi, kwa kundi uba uri umucuruzi ukizera mugenzi wawe ukamuhereza amafaranga musanzwe mukurana atari bwo bwa mbere yamuhaye wajya guyamuha akayagusubiza, byarangira rero ukaba urayamuhaye akayakwambura. Rero nibwo uyu muntu nawe byamugendekeye gutya ayamuhaye yanga kuyamusubiza, anamukuriza hamubwira ko nta mafaranga yigeze amuhari, nabwo rero ngo byamubabaje akaba yaritabaje kuba yamukorera ibingibi byo kuzamuherereza inzoka ikamutabaza, dore ko nubwo ngo iyi nzoka yari yamwizingiyeho ngo yari kugenda avuga guzwa avuga amagambo menshi avuga ko ngo yambuye naka amafaranga gusa nago turi muvuga izina. Uyu mudamu rero ngo akaba yakomeza kugenda avugishwa amagambo menshi nako kintu kiyoka cyamwizingiyeho, avuga ko yambuye amafaranga miliyoni 9 akazambura umucuruzi mugenzi we, avuga ko amubabariye irya none yamuha amafaranga ye ndetse akaba atazongera gukora ubuhemu nk'ubu ngubu. Gusa benshi bakaba bakomeje kugenda bavuga ko ibingibi by'ubuhemu bigenda bukorwa n'abantu nk'aba ngaba biba atari byiza, bagomba kujya baryozwa nk'ibingibi baba bakoze nabo bagahemukirwa muri buno buryo. Gusa abantu benshi nubwo bari batewe ubwoba na kino kiyoka kizingiye kuri uyu mudamu, bakaba bashyigikiye ibyo uyu muntu yakoze kuko yabikoze mu buryo kugira ngo arebe ko yagaruzwa amafaranga ye, ndetse bakaba banagaye uyu mudamu bitewe n'ubuhemu yaje gukorera uyu muntu wari wamugurije aya mafaranga. Iyi nkuru ikaba yakomeje kugenda igarukwaho, yakomeje kugenda itrendinga ku mbuga nkoranyambaga, yandikwa no mu binyamakuru bigiye bitandukanye, natwe rero tukaba twari tuje kugira tugezeho iyi nkuru yakomeje kugenda igarukwaho cyane, kuko twabasezeranije kutazabatenguha kuzajya tubaha amakuru ari update 5/5. Akaba ariyo mpamvu rero kandi ko yatwe tuje kugira ngo tukugezeho update z'iyi nkuru ikomeje kugenda igarukwaho hano muri kano karere ka Nyarugenge, kuri uyu mudamu waje kwizingirwaho na kino kiyoka aho yacyohererejwe n'umuntu yaje guhemukira, dore ko ngo yari yaramuriye miliyoni zigera ku 9. Abagerageje kwitegereza kino kiyoka neza mukimara kwizingira kuri uyu mudamu ngo bakaba bahise babona n'utundi tuyoka duto duto bisa naho ari utwana twa kino kiyoka natwo turi kugenda twizengurutsa kuri uyu mudamu, bikaba rero byakomeje kugenda bitera abantu benshi urujijo ndetse binabatera ubwoba batarasobanukirwa neza icyo uyu mudamu yaje kuba yakora kugira ngo yohererezwe kino kiyoka, ndetse
ataranaza kuvuga guzwa ngo avuge ibyo aya mafaranga yambuye uyu muntu wari warayamugurije. Benshi rero bakaba bari bakwiye imishwaro ndetse batewe urujijo na kino kiyoka cyari cyaje kizingira kuri uyu mudamu. Iyi nkuru rero ikaba yakomeje kugenda igarukaho cyane haba mu binyamakuru ndetse no ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Guko ngayo rero ibyaje kuba byaba kuri uyu mudamu hano mu mujyi wa Kigali, hano mu karere ka Nyarugenge, ibintu bikaba byari byateye abantu benshi ubwoba. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, reka tukwisabire gukanda kuri subscribe cyangwa se kuri sabone, hano nibagirwe gukanda ku nzogera kugira ngo ntitujye dushyiraho amakuru ujye uyabona gatanu kuri gatanu. Ni ibintu byoroshye cyane ba munsi video yawe urabona hano ni subscribe cyangwa se sabone, ubundi uhakane ntuni bagirwe gukanda ku nzogera maze ntitujye dushyiraho amakuru ujye uyakurikirana gatanu kuri gatanu. Kurashaka cyangwa se partager aya makuru uyasangize inshuti n'abavandimwe. Ikindi ntiwibagirwe ku like igihase no muri comment uba wasiga igitekerezo cyako kuko nacyo ni ingenzi cyane. Ibyiza ubishime ndetse n'ibi nabyo ubinenge kugira tubone uburyo dukosora atujye tubgezaho amakuru acukumburanwe ubushishozi ndetse amakuru acukumburanwe ubuhanga, amakuru yizewe cyane. Reka tugushimire rero wafashe umwanya wawe ukaba natwe wakoze kubana natwe. Ciao ciao, amakuru naka garuka.